Urebye ndishimye sana icyambere na mbere urebye APR ikipe nkuru gutsinda ikipe nka APR birashimisha kubitira nk'iki gikombe ndibaza ari igikombe gikuru hano kugitwara ni ibintu bishimishije urebye polisi imaze kuba ikipe y'ibikombe ibikombe bitatu tumaze gutwara byikurikiranye urumva kuri njyewe n'ibisanzwe hanyuma ariko mwaje twaje tukubona muri match hagati usa nkaho ari uko bijya gusogoza n'abafana b'ikipe ya APR ubera ukutuntu unateye penaliti ariko wabigenje yari iyo message wari mutanga nta message nabahaga ariko buriya abafana sometime ntago batanga respect APR ni ikipe umuntu aba yarakoreye atari nabi ntago ari ikipe navuyemo nabi so ntago ukuntu bactinga ntago ariko babikwiye so nanjye mpagomba kubereka ko ntago umupira ukinirwa hanze ukinirwa mu kibuga ntabwo ucyaho kwenda bashaka byo kukwereka yuko wenda wagiye igihe kitaragera ko bari bagikeneye imbaraga zawe umuntu yavuga ko ushaje ufite imyaka 30 se ubu Cristiano yaba bimeze gute so nawe bihuriye ibyo ngibyo polisi igiye gutangira uruhando mpuzamahanga gukina imikino mpuzamahanga nibyo mutsinze APR nabyo yari yagiye bananira mu myaka yashize bivuze ko polisi igiye kwibona noneho ihatana n'amakipe akomeye uhereye kuri Constantine muzakina mukimana ya urebye dufite ekipe nziza dufite abakinnyi b'abagabo ntabwo mvuze ko niba umwaka ushize itari nziza ariko dufite abakinnyi bakuru bazi ikintu bakora ndibaza ko namwe mwarebye match nubwo hari abatakinnye kubera ibibazo nyine by'aba etranje ariko n'abari barimo babonaga ko byari byoroshye bitewe na match twakinnye Uganda ubu tumaze kumenyerana nta kibazo ariko kuri icyo kibazo cy'abakinnyi b'abanyamahanga mwe muri abakinnyi b'abanyarwanda hari impaka ziri hanze avuga ati umubare wiyongere ugabanuke mwebwe ku giti cyanyu nawe uri mu kimaze n'igihe kinini kubanza mushaka icyo cya mbere ikibazo cyanyu kiba ari iki njye ntabwo ibyo ngibyo na buri muntu wese ashobora kuba ari wenda umukinnyi wumva babaye benshi byamukomerana ariko njye baba bampaye challenge kuko nta kintu mpamo nakinnye hanze nakinnye n'abakinnyi benshi ntabwo nibaza ko niba bagira 20 twahangana icyambere ni uko wubaha akazi kawe wabona n'umukinnyi uje guhangana nawe hari icyo akurusha so nawe ugomba gupruva umupira ntabwo ari amagambo umupira ni ibikorwa iyo ukoze neza na koca n'abakinnyi niyo koca yagushyira hanze ariko nawe hari igihe abibona akavuga ati umukinnyi ameze neza agomba gukina hanyuma muhaje mbere yuko ngira ngo mbere ko twaza twinjira mu myiteguro yo kwitegura umwaka w'imikino 2024-2025 haje inkuru nyinshi muhaje muri Rayon Sports ndetse n'ibiganiro byanabayeho ariko muhaje ahitamo polisi hari n'abagiye bavuga bati muhaje ahisemo nabi ni nayo mpamvu ko ari muri polisi niyo mpamvu tutamubona bihora muri nasiyonari ubivugaho iki wowe kuri iyo ntego koko wahisemo nabi nahitamo nawe gute kandi ni gutwara ibikombe se so ntahantu bihuriye umupira buri wese aba afite nani feelings ziwe arabifuza ko najya muri Rayon Sports arabifuza n'undi ko nasaze nk'uko babivuga ariko buri wese afite feelings ziwe njyewe ku giti cyanjye ni njyewe udesida ubuzima bwanjye iyo mfashe icyemezo cyo gukina polisi ndabizi ko n'abafana igira umupira uba ugoye ariko ngomba gupushinga cyane iby'ikipe y'igihugu byo ntago mbirebeho cyane guca amamagaye atamagaye ntago abakinnyi 30 cyangwa 25 twese ntago twakinnye ikipe y'igihugu cyambere ni uko abagiye baduhagarariya neza nicyo cy'ingenzi urebye igihe cyose umwaka wose mba mfite intego yo gutsinda ibitego byinshi ndibaza ko n'umwaka ushize ntago byari bibi ariko abantu nyine bafite ibyabo bavuga ariko njyewe ku giti cyanjye performance kuri njyewe ntago nagize umwaka mubi ariko ndashaka nyine gupushinga iyo ugize chance nk'ejo nagiye muri ekipe y'umwaka so ngomba gushyiramo ingufu nkareba ko noneho hari n'ibindi sasa nakora birenze kuba nari mu kipe y'umwaka nkaba natwara n'icyo gihembo cy'umukinnyi mwiza so byose ni ugukora